umutima w'umutiza mikoro kugira ngo twese twuze kumvikana. Ngo mana ni wewe wanyigishije uhereye mu buto bwanje kugeza none ndacavuga imirimo itangaza wakoze. Mana tundeke kugeza igihe mera imvi z'ubusaza tarabwira abigiye kizaza iby'amaboko yawe tarabwira abazavuka bose gukomera kwawe. Pasta subira utangire ndashaka ko tuza kugendana ugeze ku murongo wa 20. Biravuga ngo mana akaba kandi mana ninde urimo uvuga n'umuntu urimo ubwira niwe uyu mwanditsi niwe wavuganaga n'Imana ndashaka ko tuza kumvikana mana ni wewe wanyigishije uhereye mu buto bwanje. Icyambere arimo aravuga igikorwa we yakorewe mana ni wewe wanigishije uhereye mu buto bwanje kugeza none ndacavuga imirimo itangaza wakoze. Kugeza none ndacyari ko mvuga imirimo itangaza wakoze mana tundeke kugeza igihe mera imvi z'ubusaza tarabwira abigiye kizaza iby'amaboko yawe tarabwira abazavuka bose ukomera kwawe. Yego mana urugero rwo gukiranuka kwawe rugera mu ijuru ni wewe wakoze ibikomeye mana ninde uhwanye nawe ni wewe watweretse ibyago byinshi bikomeye uzagaruka utuzure tuzamure udukure ikuzimu. Semene amina ni bintu bibiri hari umwana uyu icyo yaza avuga ari we akavuga n'Imana cyane icyo yavugaga si we waza wigarukaho message ikomeye yaririmo niki izaburi waza avuga ngo ni zaburi ya uzeye yabasaza. Semene amina ariko kandi ifite n'icyo yashushanyaga yari Dawudi wavugaga ibi ariko abivuga mu gihe ngo cy'intege nke z'ubusaza. Iyo bavuze ubusaza baba bavuze umunyantege nkeya. Ntimubona uriya mukecuru narivuze n'abandi bari hano ntiwo muheza ngo abyine ariko bigeze kubyina bigeze gukora n'ibindi. Amen. Zaburi ni igitabo bibiri zivuga ngo iyo usomye neza biza bivuga ngo ni kama azina ngo ya zahabu ya zamani sana. Ni igitabo cyuzuye ubutunzi bukomeye kandi bw'agaciro ariko bukomeye. Bwana sifiwe. Zaburi ni yuzuyemo indirimbo n'amashimwe asobanura uburyo bukomeye burimo gusobanura umutima w'Imana. Sinzi ko twabyumvikanye. Harimo ibintu bikomeye byerekana umutima w'Imana, ubugari bw'ubwiza bw'Imana, imbaraga z'Imana, gukomera kw'Imana, urukundo rw'Imana, kugira neza kw'Imana. Kandi ni nacyo gitabo mu bitabo kenshi bikoreshwa nabi mu idini urimo muranumva kuruta ibindi bintu. Mwese nimuze mujya gushima ngira ngo kenshi iyo dushima ni zaburi tuzadukoresha ariko kenshi iyo utekereza niyo wumva turimo dukoresha ijambo mu mwanya utari wo. Haleluya. Wo kugira ngo tubone uko bitabo abo dufitanye impamvu zo kuba twarwa tubihindura inkoni kenshi yo kugira ngo tubone uko turwanisha ariko kandi siko kuri mesaje irimo ikomeye tuba twayitaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndaza kwibuta. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo muri kino gitabo kibitsemo amabanga akomeye y'Imana. Niki usomye mu butumwa bwiza bwa Luka. Yesu yarababwiye ngo dore na inibimaye amagambo ye. Yaravuze ngo dore byari byaranditswe ngo kuva kera mu bitabo bya Musa. Nta gitabo kiza kivuga ubutumwa bukomeye kandi burimo ukuri.
umwana cyubahiro haleluya bibiri kavuga ngo niwe waramye isi nijo Dawudi yamubona akamubona navuga ngo nimo ndaburiye uwo nimo mvuga nje Dawudi akavuga ngo n'umwami ukomeye muri reza buri hari bishitse byinshi yagiye mubonamo rimwe ngo akamubona ari umunyantege nke akavuga ngo nimo ndamureba nkabona ngo urasa n'uwatereranywe n'Imana mudatsama muri zaburi ya 22 urasa n'uri gusenga ariko ntiwumvirwe n'Imana yagerageza asa n'urimo yivuga kuko binavuga ngo bose ntibavuze ku bwabo oya nta muhanuzi bavuze ku bwe ngo nyamara umwuka w'Imana warazaga kuri bo ariko wa muhanuzi akavuga ubuhanuzi bwa Kristo abahanuzi bakavuga barimo bishushanya n'igihe kizaza kavuga ngo barahanura abantu bakagenda bamuvuga mu buryo butandukanye abatambyi bakamuvuga kandi rimwe na rimwe bakamuvuga batahe bamenye ibyo barimo bavuga haleluya haleluya Bwana sifiwe mu minsi za hari umugabo uzaza hano bashumba bari hano muzamuheza umwanya mumwumve basobanura ihema hari umupastori ngo ni mutete wenda hari abantu bamubonye n'umwarimu mwiza ndamubakumbuje n'umwari muzehe rutikangara muzi muzehe uramuzi wewe muzehe pasteri kibubutara muzi semeni amina muzamuha umwanya muzamuha umwanya turacyari kumwe amen bibiri natubwira nguwo uwo niwe bavugaga bazanaga ibitambo bakabizana ariko batabamenye kuko byari mu shusho y'ikindi gikomeye kizaza hanyuma ariko ikibabaje bibiri navuga ngo igihe kigeze ngo bisa naho amaso yabo yahumye ntibabasha guhishurirwa ngo bamubone kandi abamuhanuye bagaga bavuga ngo nguwo bakamuvuga azaza mu bihe bitandukanye semeni amina bakavuga n'igihe azaza bakamuvuga n'umwaka nahazavukira semeni amina bakavuga n'umuryango azakomokamo ndetse bakavuga ngo dore ndetse azava mu nzu ya Dawudi ariko nimo ndabona nkabona byawe n'umwari yajya kuvuga akavuga ngo duhawe umwana w'umuhungu yamwitegereza akavuga ngo ariko ndimo ndareba ku bitugu bye ngo nkabona ubutware buri hehe ngo kandi namureba ngo nkabona ni umujyanama ngo yareba agasubira akavuga ngo ni Imana igize gute haleluya bibiri yavuga ngo abo bose uko bagendaga bavuga mu bihe byabo bitandukanye bavugaga umwe ngo bafatari babona ibyo byari kavuga ngo mwe muri abanyamahirwe ngo kuko izo berekwaga ngo ntibaziyerekerwaga ngo ariko berekerwaga twebwe bo muri kino gihe cya Yesu Kristo so turirimba rimwe n'ibyo tutumva hagira urimba yandi rimba izivuga ngo kandi uno munsi turaririmba ngo turashima Imana kuko twavukiye ku ngoma yandi ntawe ngutera icyo gitero Ngoma y'umwami Yesu nyirimba Iyo tuvuka ku ngoma ya Satani None tuba twiyemye Turashima Imana yuko twavukiye Ku ngoma y'umwami Yesu nyirimba Iyo tuvuka ku ngoma ya Satani none tuwa twiye Bwana sifiwe ingoma zibaye zingahe ndaza kuzigeraho Bwana sifiwe Dawudi rero arimo abyerekwa aravuga ngo semene amina Mana wandigishije mu buto bwanje. Ntabwo yari arimo avuga yaze mvuga ngo Kristo uzaza. Uwe zivuga ngo yigishijwe n'Imana kuva mu buto. Ngo akura n'ubwenge. Yari yuzuye
kwigendera hari ari kwitabaga kigenderewe ihano yiki bakigira mu maguru ye bakigira kuvuga bakigira gukora sizi ko twabyumva bugacha akazamubwira ngo ndenda kugutuma mwana washe ejo tazaga kumwoza isoni bino dore ijambo ry'abagabo ukomeza bimera n'uko uzogenda uzovuga gutya uzovuga gutya uzakurikiza iki uzagenza gutya numara uzogira gute tega matwi akigisha umwana kugira gute kuvuga kimwe mu bibazo dufite urubyiruko rutanze kuvuga dufite abana batanze kuvuga kandi rimwe na rimwe turabagaye ariko se ni ryari tugira umwanya wo kubana nabo kugira ngo noneho cyakirambi semene amina nimba twaravuye hariya noneho ikirambi turimo cyo kugira ngo tugira gute tuganire nabo tubigishe uko abana bajya bavuga babaye abagabo tubigishe uko azagenda akavuga mu bandi bagabo tumwigishe yagenze muri masi y'abantu uko azavuga abakecuru bakicara n'abakazana bakicara n'abakobwa siko byagera nkambi data kuvuga ko turaganira n'urubyiruko ariko iyo mbaye mu gihe cyanje semene amina ubwenge ndamenye mu gihe cyanje ibyiza nabonye na experience mfite kabisingiriza uyu mwana urimo gufata pa wana sifiwe ni ukuvuga ngo uyu si we wenyine ahubwo ni uyu urimo naje uyu ntangana n'igihe kiba wenyine angana naje none ukomeje kuba mu gihe ntakiriho ko birumvikana neza ni ukuvuga ngo uyu mwana azagira ubwenge bwo mu gihe cye agira ubwenge n'ubw'igihe cyagize gute cyashize kuko afite amakuru afite ubwenge na experience yese nagera mu gihe cyiwe semene amina azaba umutware aho zera ari azaganira mu cyimbo cyase icyo gitumye yavugaga yagendaga avuga akavuga ngo ndi hano murimo murano akanwa n'akanje ngo ari ku ijambo riryanga icyo gihe ntibabaga bubasha uyu mwana imidiyatire bagombaga kubaha nde wa musaza wamutumye kandi muri cya kibanza bakumva yuko mesaje iya runaka none uyu agaciro yahabwa agasake urimo murabyumva kandi iyo habaga gusuzugura uyu babaga basuzuguye uwamutumye mwanumvise icyo nshaka kuvuga mwene data yabikomojeho kare buriya mbereke kino kintu abo twabanye mu rusengero barabizi nigeze kubifa n'abantu uyu mubiri itorero rijyanye n'igihe rigomba kwiga ubuzima bwa kristo urimo murano rikiga n'ubuzima busanzwe tukiga n'imirire tukiga n'imibereho tukiga n'ibidufasha haleluya mukecuru we yigeze kuba muri timu y'abakecuru twageze tujyana muri siporo tubabwira ngo nimujye muri siporo muza mugenda wo mu rusengero mutaza gupfa nabi uyu ndi yageze agayisiba n'umunsi n'umwe uyu mu myaka angana gusa ndabeshe inosa nubaza yikora twagiraga igihe cyo kubabwira ngo nimuhaguruke muze mugenda ariko izo ni inshingano zande z'urusengero bimwe ntekereza njyewe twakagombye kubona impamvu yo kungura mu rusengero ni inyungu mbona mu rundi rusengero zico nunguka ngabana kuruta ukurikira umuntu ntacyo ngiye kujya kugabana no kujya kumwongerera hari n'igihe tugenda njya kugiyaje ndakubwira elekoro uyu ari mu gihe kiba muri generasiyo ye twavuze yuko ageze kutuburya amabwire iyo twebwe twabayeho twaraganiriye twarabonye umwanya wo kuganira no kugabana ibyaba murimo murano uyu arasa naho ahagaze kubi
seko birashaka kuvuga ngo mu gihe cyo cyose birashoboka kutafuye ubusa nimba kingana na sekuru wapfuye mu myaka ijana esko byumvikanye bana Yesu sifiwe pa nawe yarari mvuga ngo ndashaka komana haleluya ngombereze muri kinoge cyanje ngo kugeza ubwimvi zizaba ku mutwe wanje kugira ngo ngire gute nanje nzabwira generation iri hano inyuma nzayibwira gukomera kwawe nzayibwira ineza yawe nzayibwira ukavuga ngo uno munsi noneho ni ba mama bafashe iryo buryo mwagera mwamutera urwenya mukavuga tese ni nyoko cyangwa ni so ninde uzubona yuko uno munsi ari mu mahoro mu by'ukuri mukageza ubwo mukuvuga ngo nta mbaraga zacu ni iki bibukaga bibukaga ibihe nziza mwabanyemo bibukaga imbaraga z'ababyeyi umuntu akavuga ngo mama byaduze umunsi nkara nubwo nubwo njyewe njyewe uhababwira n'abandi twabanye barabizi hari abo twabana bakavuga ngo nubwo ndimo nkori ariko nzi ko ndadabitindamo kuko amasengesho ya mukecuru na muzehari ntabwo meze nkamo kandi mu by'ukuri nubwo yasinze wajya kumva mu rukerero kumva atesengesho kandi ahavuga ngo ma ndabizi kuko binaniye ariko wewe ariko ibyacu n'umunsi bidasa n'ibyiza gusa ngo ibyacu bikurutse
icyo narishatse kuvuga nurutare sawa wena murabyo ni wawe rutare ngo rwagakiza kanje mana yaje ni wewe mbaraga zanje sagera akavuga mu gice cya 16 ngo nta mugisha afite Niki yararima mubona yaza mureba akamurangiza ariwe mukiza uzaje gukiza abantu. Yesaya gahanura. Yamara guhanura akavuga ngo dufite ibyago n'amakuba. Ariko yagera akarangiza mu ijambo ryiza. Ari nacyo biri duvuga ngo uvuga ubuhanuzi bwose bava ku Uwiteka. Ngo nubuza buje guhumuriza, nubuza buje gusana, nubuza buje kubaka. Unabii wa kishetani unabomoa, unaharibu, unaleta machafuko. Kanda baba hanuzi bombi mugihe cha Yesaya bari bariho mugihe cha Yesu bari bariho nuno munsi barahari wanaleta machafuko wanaharibu wanabomoa abahanuzi bukuri muzabisoma mu gitabo cy'Abakorinto wanajenga wanafariji semeni amina barimo barazana kuvuga ni wacu bagisenga bahanuzi nibo bizi se abe n'imijyango yenaniranye iza mwumva imirimba bigeze bande bahoshye makimbira nabayumva burimo murabyo bagera handi kubera iki imbaraga z'Imana zabagaze mu muri ngo agera muri Zaburi ya 22 icyo yaravuga ni igikara reba aravuga ngo ndetse ngo mbonye usa n'uwanimye amaso tuwayi numva ngo agera hepfo aravuga ngo mbonye meze nk'umunyorogoto ngo ndasa n'ikintu cyamaze kwangirika ariko icyo yari mavuga ni iki izivuga ngo ndetse ngo ndasa n'uwanitswe n'Imana ngo ngeze n'ubwo nkeri sesemi ninde yari mavuga ntabwo ari kubaza wivuga yaza vuga undi wenda gakuzaza ngo mare kumuhanura haleluya nyuma y'igihe kirekire Yohana aramubona banatifiwe ngo mubone yambaye umubiri urya bari warahanuwe wa bibiri zivuga ngo duha umwana w'umuhungu waje kumubona mubona tari umuntu gusa ngo ravuga ngo ndimo ndamureba ngo uyu ninde ngo ni jambo w'Imana ngo kandi niwe waramye byose ngo ndetse niwe ubeshejeho byose semene amina ngo ndamureba niwe muco haleluya niwe muco abaye muramye kandi abaye muco ngo ndetse semene amina ngo ndamureba muri we ngo harimo ubugingo uwo muco ndimo ndeba muri wo ndimo ndawureba nkabona nibwo bugingo bw'abantu bwana sifiwe bwana sifiwe semene amina bibiri kavuga ngo aza yuzuye urukundo aza yuzuye ubugwaneza aza yabaye intama mu buryo butatu eme aza ni intama intama ni nyentegenge mu bintu bibaho nimuze mubibona intama ni nyentegenge yamana umuremyi Ya mana igitangaza semene amina aza yabaye kodo Parar taravangondora nikamubona ngo kubw'urukundo rw'inshi rutagira akagero ngo yararebze amubonye ngo abone yari Imana ngo ariko yemeye gusiga byose byo mwijuru ubwiza n'icubahiro ngo yemere guca bugufi semene amina atari namwe indi ngo yambara umubiri w'umuntu Parar ngo aje kugera mu gice cyaga mubaterse muba dango nitumenye byanditswe twizere uwo mwana w'Imana nitumwizera ngo duhabwe ubugingo niri Yesu ntabwo gusa byari ibyo bibiliya za kwari kugira ngo aze muri ya ngoma twari tuvuze ijye mwari muvuze ngo turashima Imana ngo twavutse ku ngoma yande uyu mwami wacu Yesu Kristo nguye tuvuka ku ngoma yande ya Satani ngo tuba tugize gute ngo tuba twihebye twari twihebye tudafite gonaye akayingia na udhaifu mwingi sindikomwe mu munumva amen ngo yinjira afite ubugambi bibi navuga ngo Imana yari ifite umujinya murumva umujinya bizavuga ngo yari ifite umujinya uburakari bwayo abahanuzi babirebaga ngo bagezaga babone ngo bakabona ngo birasa n'igikombe kirimo kwibira cyangwa inkono itetse uburakari bw'Imana ukongerejwe bibyaha by'abari mu isi semene amina ariko mwaje kubibona Yesaya harawe yabibonye aravuga ngo Yerusalemu we semene
amen amen ngo nimo nareba ngo gabona hajundi kuzokura igikombe mu boko y'Imana ngo cyagikombe cy'umujinya amen amen ngo yamara kagifata kagira gute ngo katiranguze ntabwo yatiranguje gusa yaraje banza kwanga na twebwe ngo yambara umubiri wacu yambara intege ye akakuwa mzaifu na mwenye zambi ngo tena haja tenda zambi ariko pa haleluya bwana sifiwe ubu nyine turimo kwamba tubabara ngo badutse nta pastor utazotukwa nimba udashaka kuzatukwa wamuvuga ngo uno munsi ubuhungu uve no mu gipastori no mu bundi murimo w'Imana kuko Yesu niwe muntu watutswe kuruta abandi yageze ubwo bamwita ngo ni umukuru wa dayimoni Belzebuli ngo bagere ubwo bamwita ngo ni ikigabo kiza kijyagagura muzotuma amazina bamwise sinzi ko turimo twumvikana ngo bagenze ubwo bamubwira ngo ni umubeshi karagera ubwo avuga ngo ni umwana w'Imana amen bamwise amazina yose mabi abaho ngo arangize abwira abigishwa bari baramukurikiye akababwira ngo nimba bajutse mwebweho ariko ngo amare yamavuga ngo murahirwa ngo nimba babatuka batabahora ibibi babahora izina ryanje murahirwa muri abanyamahirwe ndawo muhungira ibitutsi ndaza kubivuga semene amina Yesu yambara umubiri Petero ngo aje kuvuga aravuga ngo inanduza Petero bambere ibice bibiri n'umurongo wa 24 bibiri yavuga gutagira udusomera tuze kwihuta Amen. Inumba kabihuta kwereke. Petero wa mbere ibice bibiri n'umurongo wa 24. Hagarara hano. Sawura hagarara. Itonde wamuhagarara aho ngaho. Haguruka regulo haguruka fata iyo pe yes ndi nafata ikindi gitandukanya undi nafata ikindi semene amina ko murabona ubwo yikore ibyaha hehe mubiri we ni ukuvuga ngo baraza bakamushiramo uburozi sizo byaha mwanga sizo byaha mwanga se shiraho ba shiraho ubwibye shiraho ikindi mutekereza cyose bamushira butsambanye bamushira ngo ibyaha byose mutekereze icyo nashatse kuvuga semene amina amaze kwikorera ibyo byaha amen yagombaga kunywa kuri icyo gikombe kubera kuko yikoreye ntabwo yari gutwara umujinya atatwaye n'impamvu z'umujinya yagombaga kwikorera impamvu z'umujinya hanyuma kugira ngo aze kugira gute gutwara n'igarama y'umujinya Shahara wa zambi ni nini? Na amechukua zambi za ulimwengu. Lazima achukue na mauti. Biblia inavuga ngo no amaze kwikorera ibyaha mu mubiri we. Amen. Byari ngombwa yuko agomba gupfa. Kandi kubera kuko yikoreye ibyaha. Biblia inavuga ngo isengesho ry'umuzamba handiki ngo gituma Imana itumva amasengesho yanyu yatsayeravye ngo kuboko kw'Imana ndi kwabaye ngo Imana igira gute ariko niki cyabiteye nabo amaze kwikorera gukiranirwa semene amina burya ku musaraba ngo ubuhanuzi bwa Yesaya 20 no ku murongo wa 5 ngo bwuzure semene amina aho bivuga ngo yagize gute bana sifiwe yaratutswe yangwa n'abantu agera ubwo ahinduka nk'umunyorogoto imbere ya niki yavuga ngo ngiye gutona iki n'ubuzima buva mu mwanda n'ubuzima buva mu mwisayo hari indirimbo zo mugushimica zizadivuga neza ikavuga ngo yadusanze turi mu isayo ibyaha lazima naye nge kwa haleluya hari abibiri zivuga ikavuga ngo nawe byari ngombwa yuko ashingwa ngo muri iryo sayo y'ibyaha ngo hagararane natwe semene amen adahagaze kubuge ngo hagaze mu kibanza cyacu mwakomera imana mashi mwebe neza amen amaze kukikorera ninde wundi wafite fata ku gacupa mwereke fata ku gacupa amen asanwa no kubiga ikombe
mumbaba koyimana kandi yagombaga kunywa uyu mushinge uri mu bira w'Imana ubu burakari bw'Imana amen akabumwa kubera gukiranirwa kw'abantu nico gituma ba munsi yarari kumwe na Petero Petero ngo ashatse kumurwanira ubwo bari bamufasha abonye Yesu yamubwiye gute yaramubwiye ngo Petero we semene amina ngo rekera ho rekera subiza inkota mu rwubati igikombe data yambaye noreka kukinyweraho iki gikombe cy'uburakari bw'Imana iki gikombe cy'igihano cy'ibyo noreka kukinyweraho data yampaye ngo ni ngombwa ko ngera gute ngo kinyweraho hari zaburi yagenega avuga ngo yaragize inzara ngo bamuramiza sifongo sifongo birimo birumvikana ni kintu cyashushanya uburakari bw'Imana n'ubushari bwagombaga kugira gute kuja mu mubiri amen ngo agize inyota bamuheza vino nibwo yagezeho arasenga semene amina aravuga ngo data we ni iki kikiyundekesheje nuko ari inzu y'ibyangu ariko katika urimwe ngo wagiza ngo mu isi y'umwijima nimuhorera aho amajwi y'abadayimoni ngo azavugira cyane abantu bakabogira ngo none bageze mu gihe cyo kwiheba no kwiyahura Yesu yaragira muri cyo gikombe semene amina katika urimwe ngo warini wagiza mu butware bwande bwa satani Bibiliya tubwira ngo ara yabahora uyankoye. Ngo ara yagotomera ayaranguzamo. Ngo amare kuyaranguzamo. Bibiliya avuga ngo agira gute abirangije kukiranguza. Ngo avuga ijambo rikomeye aravuga ngo birarangiye. Ndi mwabyumvishije semene amina. Kazi yangu imemalizika. Umurimo wari wanzanye ndawurangije. Umurimo wari wanzanye n'uyu. Ndawurangije ngo ahere kwagira gute aracika yagarukiraho Petero yavuye ngo arapfa mu buryo bw'umuntu ngo ariko mu buryo bw'umwuka bamuzima ngo akayihubiriye hata waliyo uko barya bose bapfuye bari bari mutegereje nico gituma bibizivuga semene amina yagera mu gitabo cy'Abaheburayo ikavuga ngo yahuje natwe inyama n'amaraso ngo kubereye mpamvu ngo kugira ngo abone uko ngo agera mu maboko ya satani ngo arangize kugera mu maboko ya satani amen ngo asingirwe n'umutware w'urupfu amen aramujegenza neza ngo amere kumujegenza biravuga ngo guhindura ubusa ngo akamwivuna hejuru arangize semene amina yinjira mu butware bwe aranyaga anyaga iminyago bize bose abakura mu butware bwa satani Semene amina warabazana arabazana abageza mu butware bw'umwana we akunda Amen Baba rindi babe todese bari Imana ibaheze mu kishi ngwino ngwino bayobora kwereke Wewe eh singuze nabandi nibagira bamukurikira Semene amina hari ndiri mu muzamo ririmba ngo yazambuye paradiso ayizamurana Iyo usomye mu gitabo cy'Abaheburayo Subira hariya ngwereke mama. Muraturuka inyuma yuriya ngwino hano nabonye wabanguka. Nta bandi baje. Kabangahe. Ngwino wewe uwe uraba Yesu. Babyumvishije? Iwe uraba Yesu. Hagira ufata Bibiliya. Hagira ufata Bibiliya. Abaheburayo ibice 2:9 ugeze kuwa 12. Tuze kumva. Semene amina. Nuca hera ku 9. Tubanguke tubanguke amasaha. Amaze tuze kubyinira Imana. Tawura hagera. Abaheburayo ibice 2:9. Uramucyaha uhaye wiruka bagukurikira. Ahubwo tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi abamarayika. Tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi iki? Abamarayika ho hato. Niwe ahandi Dawidi yavuze ngo umwana w'umuntu ni iki kumwibuka. Ngo wenze kumugira nk'Imana. Habura ho hato. Ntabwo yanze avuga umwana w'umuntu nka Dawidi. Yaza mvuga Yesu Kristo kurubyaro rwa Dawudi. Semene amina. Muzaza ari we mwana w'umuntu. Wemeye kugira gute? Tubona wa musomyi wacu. Tubona ko ari we wambitswe ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba ubumabaro w'urupfu yapfuye. Yabyambitswe ibyo ni rezilita z'ibyo z'urupfu rwe yapfuye. Yes.
ageze kuri urwo rwiyero semene amina amen acishijwe bugufi ngo turabona somo uraza kumva ahubwo tubona Yesu acishijwe bugufi akaba hafi y'abamarayika ho hato tubona ko ariwe wambitswe ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba kubw'umubabaro w'urupfu yapfuye kugira ngo kubw'ubuntu bw'Imana asogongerere abantu bose urupfu niki yaraje gusogongera ninga kinyarwanda ndaco regikene yaraje zari bikwiriye ko Imana byose byaremewe ikabibeshaho iyobora abana benshi mu bwiza itunganishije rwose umugabo w'agakiza umva pa nyuma yo gupfa ariko umugambi ni ukuyobora abana benshi subiraho ngo kwari kugira ngo agire gute kuko byari bikwiriye ko Imana byose byaremewe ikabibeshaho iyobora abana benshi mu bwiza itunganishije rwose umugabo wawe ukomeza nta kibazo ukomeza kubabazwa namara abandi bagukurikira semene yamina nukuvuga ngo arimo arayobora karabayobora bakuyehe katika uri mwengu wagiza ariko arabayobora bajana mu bwiza zamuka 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 no kuri podium semene yamina abana b'Imana bumvishije ijambo rya Kristo bakamwizera barakuwe mu isi yunza hanuru bakuwe mu isi ya kavuyo bakuwe mu isi ya desordre bakuwe mu isi ya makimirane bakwiriye mu isi y'umwijima n'ibyiringiro bike ngo amare kubakuramo arabazana semene yamina munsinzi munsinzi bwana tfiwe hagarara pa ngo amare kubageza hano ndimo ndihuta semene yamina abangaba bibiri bavuga ngo yarabesheje ngo abezesha amaraso ye akawasafisha kwa damu yake impamvu yo kubeza ni iki ni ukugira ngo ahindure ngo ize kuzuza ubuhanuzi bwari bwarahawe abami bwo kuzubaka inzu y'Imana ngo none aze kubaka inzu y'Imana murabyibuka kuko yigeze kubwira abigishwa n'abandi aribabwira ngo umwana w'umuntu ntafite arambi kumusaya ngo imbwebwe imbwebwe ngo dufite nibiki yadavuga ngo dufite imyobo yazo ntabwo yadavuga imbwebwe zo mu gihuru yadavuga ubuzima bw'abatizera yadavuga abafarisayo n'abasadukayo n'abantu imbwebwe Yesu yari igitangaza Yesu semene amina imbwebwe zo dufite iwabo nawe njyewe reka muri nosi sindabonaho ndambi ku musaya ariko ngo amaze kuzuka semene amina mwuka wera ngo amanukire itorero ngo yarangeje gutaha inzu ye arazaza mu mutima w'abizera none habona arambi ku musaya nicyo gituma bibiri zivuga ngo bwana tfiwe ngo tuba duhindutse inzu y'Imana si iyi iboye inkweremo akabari mu kanya iboye ikwereremo ibintu bitandukanye ariko inzu y'Imana Imana yishimira numutima wakiriye ubuzima bwa Kristo numutima wakiriye imbaraga z'Imana numukristo bwana sifiwe ubukristo si ukuyoboka methodist cyangwa king ni Kristo mu muntu none ubuzima bwacu bugahinduka ubuzima bwa Kristo iyo bizeye Yesu Kristo niyo Pawulo yavuze ngo sinjuriho dore nabambanywe nande na Kristo ngo none ni Kristo uriho muri nje nukuvuga ngo nugusarenga hanyuma ubuzima bwanjye nkabwemurira Kristo hanyuma Kristo semene amina ari wo mugenga w'ubuzima bwanjye Pawulo aravuga ngo si jyewe uriho nyamara ninde uriho ni Kristo muri nje aravuga ngo nimbyo nkora bwana tfiwe ngo si jyewe yewe ni Kristo uri mubikora muri nje ngo n'imbaraga za Kristo zimbashisha kubikora ngo babe hano bwana asifiwe bibiliya ivuga ngo Imana ihorera ari yo murinzi wabo Yesu ni umurinzi w'itorero Yesu ni we mwungeri mwiza twese turi abakozi ariko umwungeri mukuru revera
mutima mwanzilishi wa kanisa ntabwo ari wowe ritangiye reka ngo warifunguye muzabihindure warifunguye akarikura muri prizo aho satani yari yarakingiraniye abantu ni yesu waze ararikingura kandi asiganyaze satani ubutware arazamuka bibiri navuga ngo haleluya aravuga ngo nanesheje nimwumva amahoro nanesheje ku bwanyu abangaba nabo banesheje ku bwa kwizera kwabo ku bwo gupfa ku marangamutima no gupfa ku buzima bwabo barebaga banasifiwe bareba imirimo yesu yabakoreye ibyo batari bashoboye n'abakarimo bakavuga ngo yesu ni furaha yanjye yesu furaha yanjye
hera ku murongo wa kabiri ngira ngo wa kabiri bibiri yaravuze ngo dore imana niyo gakiza kanje nzajya niringira imana niyo gakiza kanje nzaza niringira no gutinya kuko uwiteka yehova ariwe mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye agahinduka agakiza kanje umva kuko uwiteka yehova semene amina amen niwe ndirimbo niwe ndirimbo yanjye niwe mbaraga zanjye n'indirimbo niwe mbaraga zanjye agahinduka agakiza kanje yes komeza nico gituma muzavomana ibyishimo mu mariba yagakiza nico gituma muze kunumva semene amina niki tuvoma muri ako gakiza ngo na mariba y'ibyishimo kandi uwo munsi muzavuga muti nimushime uwiteka mwambaza izina rye mwamamaza imirimo ye muri mu mahanga muvuge yuko izina rye rishizwe hejuru amen aho yari arimo agira ngo asoze ubuhanuzi bwe muri zaburi no muri yesaya buvuga ngo umunsi w'indirimbo izaririmbwa y'amashimwe ngo n'abanyamahanga nabo bazayakira bayiririmbe icyo yari abonye ni igiki yari abonye nk'ubwo abantu b'abanyamahanga batizera abo pawulo yavuze ngo namwe mwari mupfuye muzize ibyaha ngo ni mwari mufite ibyiringiro by'ibizaza ngo kuko mutagiraga imana rurema mukiramya rya ngombe mukiramya nandi n'ibindi bitandukanye semene amina imana irabakundira bazana ngo muterwa kuri cya giti semene amina ngo kakurya kumunzeza utewe ku gishiti murimo murabyumva ngo kugira ngo izina rya indirimbo ngo ziririmbwe mu banyamahanga ngo no mu bisiraheli bizera ngo ishimwe n'iryawe banasifiwe abangaba bibiri navuga ngo imaze kubazura ngo iseranye nabo mu bwami bw'imana abahinduka fondasiyo ngo arasubira ahinduka umutwe w'iki w'itorero bibiri kavuga ngo niwe murinzi baryo haleluya ese yaravuga ngo nimba umurinzi arinze ngo uwiteka ntarinde ngo umurinzi yaba agize gute yaba abereye maso ubuso nta cyamubuza kuntago naragutakiye ngo niwacecetse mujye kuza ngo uzakuma baba y'umuyaga urantabara n'imana izi kurwana mu buryo wowe utotekereza bwana sifiwe iri torero rya kirisitu riri hano nta handi bagomba kuvoma mesaje ni muri rwa rutare kandi n'ikibakuramo n'ibyishimo by'agakiza turimo dusobanukirwa n'umurimo wa kirisitu sinahinduka ubutumwa bwo gukiza bishopu wowe niwe uhinduka ubutumwa ariko icyo dufasha twese nuko twese uwo tuvuga n'ubu abaririmbyi baririmbye kirisitu abapasitori tukavuga yesu abasenga tukavuga yesu nta ngorane zoba mu itorero ntitwone komereka gituma tuba dukomereka ni uko ubwibone bwanjye nshaka kubusoreza kuri wewe nshaka kugukandagira aho ntekereza yuko ariho ufite intege nke ariko kandi semene amina iyo si roho wa yesu kirisitu bibiri navuga ngo mugire umutima wari murinde wari muri kirisitu yesu uwo mutima ni uwuhe biravuga ngo ntiyigeze kwitekerezaho nyamara yatekereza gituye nacyo gituma pawulo yavuzwe abwira haleluya semene amina abwira itorero ry'i filipi arababwira ngo nimo nareba mu bakozi turi kumwe ngo nkabone uwo duhujije n'izindi ngo ni timoteyo niwe mwana wanjye impamvu yabivuze ni iyi si uguhuza gusa yaravuze ngo timoteyo ngo ntiyizirikane ubwiwe ngo ahubwo azirikane inyungu za kirisitu niwe ntekereza yuko yoza muri imwe kugira ngo abagaburire ubuzima bwa kirisitu atiyitayeho yitaye ku nyungu za kirisitu ngo niwe mbona duhuje umutima waza akabaragira waza akabana nawe bwana sifiwe niki yavugaga ni umuntu ufite umutima kuba kirisitu w'umubyeyi wa mutima uzabagana n'abanyentege nke akaza ababwira ngo yesu agira neza yesu aracyari hata umwanya udahise anaweza kufanya nini yo gukomeza no mu ntege nke zawe hari umwana wavuze ijambo hano aravuga ngo yesu ntahamagara abanyembaraga ngo ahubwo ahamagara abanyentege nke ngo bakomeze ntawe yahamagaye ari umunyembaraga muzambwira umwe pawulo yamuhamagaye ari umwicanyi atavuga ngo mu bantu ba mbere babi ngo nije pawulo ngo ariko nanjye yarambonekeye amaze kuzuka igihe yari arimo asobanura ubutumwa arimo avuga aravuga ngo ubutumwa bwiza ni ubuvuga ibintu bitatu aravuga ngo ni ubuvuga yesu wambaye umubiri ngo yamara akaza gupfira abanyabyaha ngo agapfa
intumwa ziraza zirabihamya ngo nanje nanze yaraniyeretse ngo aniyerekane nk'umwana wa cyenda udakwiriye semene amina araniyerekane ndabimenya ngo siya turimo tuvuga aya magambo ngo zihavuka abandi bababwira ngo Yesu ntiyazutse ngo bari yamabwe ngo nimba Yesu atarazutse ngo ibiziringiro byanyu birapfuye ngo kwizera kwanyu rikuriho no kuzuka ntabyo nanjye nimba n'umuvuga butumwe n'abashumba n'abanyabinyoma ngo kuko duhamije Imana ibyo itakoze ngo ajye kugera ku murongo wa 20 arababwira ngo nimwumve inkuru nziza ngo ni ukuri Yesu yarazutse. Haleluya, haleluya. Yesu yarazutse ngo kandi niwe muganura ngo n'abasinziriye muri we. Haleluya. Yesa uri umwanditsi w'igitabo cy'ibyahishuwe yaravuze ngo heli waliolara ndani ya Yesu Kristu ngo nubwo bapfa yaravuze ngo yewe ndabibona hahirwa bapfa ngo bapfa bapfiriye muri nde ngo nubwo bapfuye ngo barasinziriye si ku mwanya batamuka kuko Kristu yazutse ngo niko n'abasinziriye bacu bazazuka ngibyo byiringiro byacu bibiliya ivuga ngo impamvu yo kwerekwa mu buhanuzi ngo kwari ukugira ngo abantu ngo bazamwizere ngo bahindukire agakiza abahindukire ibyiringiro ngo babere ihumure n'imbaraga imbaraga zacu ntiziva mu kindi murimo murabyumva gusira imbaraga kwacu ni uko turimo dukora imirimo twatwumva umurimo Kristo yakoze murimo murabyumva kuko ari we munyembaraga kogira gutya ibimuga bigahaguruka semene amina Pawulo yageze akavuga Yesu gusa ngo impumyi zikagira gute zigahubuka ngo bakagira ubwo bafata mushwara semene amina igakora ibitanga ntati mushwara se yakora ibitangaza ni mushwara pamba ariko cyari gikomeye n'ukwizera imbaraga z'ibyo Pawulo yavugaga ngo agere mu bakora indera ababwira ngo sinazi wanyu ku munyabwenge n'inshoza ngo nyamara naje nzanje kimwe gusa ngo nicyo nagambiriye ni ukubabwira Yesu Kristu wapfuye ku bwanyu ngo akazuka kugira ngo namwe nimubaho ngo mube ku bwo wabazuki Imana ibaheze umugisha. Imana ibaheze umugisha. Abangaba bana sifiwe bati bagiye bahimba indirimbo bakavuga ubutumwa mwarekeye ikiwokovu no gushimisha ntishaje ntizanasaza kuko gusaza kwayo si uko ariyo mu gihe cyatambutse oya igikomeye kiri muri yo ni mesaje iri muri yo ni ubutumwa buri ni gituma bibiri yari y'agaciro si uko ari igitabo gisanaje oya ni impapuro ni inyandiko ahubwo ikivuga nicyo giherekeza imbaraga z'ubudahangarwa bwa bibiliya no gukomera kwayo ikaba igitabo kidasanzwe kuko kirimo gishura Kristo ubutumwa bwiza si amagambo oya ni ugwishuka kuwi wadupfiriye ngo agahinduka ibyiringiro byacu buri twe ngo kugira ngo abone uko akorera buri twe natwe duhinduke nituba muri ubu buzima tukavuga Kristo amen tukamubwira uyu mugabo w'iyi generation nanje nzapfa nawe uzapfa siko bimeze aba bagasigara ukuri ku butumwa bwiza bazabuvuga ubu buzima bwabo bo muri ino generation niwe muragi ukomeye twosigira urubyaro rwacu biravuga ngo ya mambo ya dunia ni ubatiri mutupu nubwo mwaje ngo mwaje mu gihugu cy'amasezerano jewe birenze zimbwira ngo kino nicyo gihugu cy'amasezerano isezerano Kristo yazanye nijyo gutanga ubugingo no kuzoza guserebura mu bwami bw'Imana ariko ibindi byose twajemo hano n'uguhazinda no kubaka amazu burimo amadeni uze gufata ideni uzasigira n'umwana wenda nawe akazarisigira umwana wamara ukamavuga ngo ngoje gitangaza nabonye inzu n'uko utabizi izikomeye ni wewe n'ubutunzi bukurimo niyo nza agaciro ifite nuko irimo wewe si uko ari inzu sinzi ibyo mvuze ntabizi bishobora kuba wenda bitambira neza amen pastor si iki twadufushirize mw'abana bagafata ubabona ubundi iyo bakubwiye ngo uburenganzira ni ukurenga norme z'ubumuntu umuco n'ibindi byose ni ibintu by'ubugizi ubuzima bw'abantu iyo uburenganzira ni ukuvuga ngo navuye mu murongo wo kuba umuntu ngiye kuba ikindi kintu kitari cyo
ukomeye wa Satani ni ukugira ngo umuntu yihindukire nk'Imana akora ibyo yumva atekereza nta soni nta kubaha nta guti wose ni umuntu ni ikintu subu isi y'abadayimoni ashaka kudukura mu buzima bw'umuntu ariko ngo duhinduke ikindi ufite ibyuzi ufite iby'ubwenge ushobora kugira iby'agaciro ukamenya kurobanura ibifite icyo byuba ku buzima bwawe n'ubw'abandi bazaza ariko kujijuka si icyongereza na computer sinzi ko twabyumvikanye naba nabaswa batazi Imana nabaswa kuko batazi umuremyi wabo n'iby'agaciro Bwana sifu amen tugiye gusenga dusoze Ese turacyari kumwe na? Yego. Turacyari kumwe na? Yego. Uvuko bibiri ivuko. Iravuga ngo rino torero ngo ntiwizirikane ngo uzirikane mugenzi wawe. Murimo urazunga. Ni icyagaciro ufite. Nzambona ko kigupfiriye papa. Nibwo buzima bwa Kristo nguruko. Kanisa bire upendo. Ni ngicuma kirimo kigenda gisakuza. Eh? Abakristo bahaguruka bakirirwa bavuga umushumba wabo. Sinzi ko twabyumvikanye turavuga mama wawe ngo uhaguruka uvuga ngo mama nkori igifu nabo hari bubwira baze bavuga ngo ntabwe siko bimeze habe nubwo buhaguruka intege nge bazi biba bigaragaje ko utari umwana warezwe sinzi ko ibyo mpaye mvuga ari byo nimba twoba hundi twubaha ababyeyi nimba twoba ngo ntidukunda abantu turi umubyeyi n'uwujuje impuhwe n'urukundo ku mwana ndetse umwana w'umunyantege nke niwe umubyeyi w'urukundo azayitaho atayamaze ngo se naka yataje ngo karabaza abandi bantu nuko azi yuko ariko umutima we niwe uriho urota abandi karamava ngo ubwo bimeze gutyo uko none naka ntahari ni iki cyagituma hari byo umwoyo wa gusaza nituba abashumba batagira uwo mutima w'urukundo wo kwitana kuri abo ngabo bafite intege nke Yesu bageze kwavuga ngo ni inshuti z'abana ngoza abanyabyaha ngo ndetse dore mwe yaje kumukiranutsa abafarisayo ni kwa bidavu ngo ni gute yabaga yasangiye na Mariya ngo ndetse akaja na mwambariye yaba ari umukiranutsa akaja mwaza akaye umwivyi yo kwiba nimugoroba mu gitondo Yesu akamugendera akaba muzima kuko Imana ihurira nawe ntuhaze ntabwo ari wewe uhere ku rukundo n'ubuzima bwa Kristo uhinduka ku buzima bw'umuntu biri mu kuboko kw'Imana isumba byose Pawulo aravuga ngo ubutumwa bwiza ngo ni imbaraga y'Imana Yesu wizera wese kugira gute gukizwe ituma ibintu byose bidafite imbaraga none nuko tuvuga ibyacu biri inyuma yo kuri kubuzima bwa Kristo kandi imbaraga zihindura ntiziri muri twe ahubwo ziri mu buzima bwa Kristo uri muri twe naba ari buhinduka kuba ari we mesaje isi zahinduka ihinduwe n'ubuzima ufite imbaraga zo guhindura twese tugatera hejuru turimo tuzina n'icyubahiro cy'Imana reka dusoze turirimbe Amen. Hallelujah. Hari ndirimbo ni mugoroba warinje mukoma. Uvuga ngo baraka turizo zipata katika kufa kwake. Ngo ndabibushanije sinzi kuririmba n'umunsi umwe. Eh? Ariko uko yabyumvishije. Mu ndirimbo zigiswa hari ndivuga ngo baraka turizo ngo tumeze pewa katika kufa kwake. Mwumve imugisha uva mu rupfu. Zebe dasi ndari hano uko yayumvishije. Yiwaba ngo mumboheze mikora aba ngo utere igitero kibitero ngabe ngahe tujane n'abasaza n'abakecuru nabo tubure gusubira mu kungu. Duhere ku ya gatatu ivuga ngo baraka zirizo katika okovu nizo zipata kwa Bobo. Baraka zirizo katika okovu. Koko mama simwe kagira Imana. Zirizo zipata
gusoza tugiye gusenga hari indirimbo yajemo twese nimwaje nkumuje mu butumwa siko mwageze muvuga abenshi muri mu bababaza bavuga ngo narifite isezerano ryo kuza hanze bizavuga ubutumwa biracyari mu mitima cyangwa kampani yageze isenti zageze imbaraga bibiri zivuga ngo nishinda na mabaya ni ukuri zizi kunyoha ibintu habera n'urukundo rwo mu miryango ruri mu kwamba rushira kubera amafaranga umuntu yadabona amafaranga kamabona umugore yayo asikonde yose umugore yagira yo cyati iziragiye hari umusore ngo wigeze kuyashyira kuri banki ngo amutahe amavuga ati ariko izi nyagwa mpahe bari abantu bari banoheje ubwenge buke buragwira ngo yamara aragasinzira noneho abanditse iki cyabaye nabuze amahoro ifaranga ziranyazwe abanditse kuri banki uzogenda mu gitondo bazigukita indoya nubona ziyasingiye ayimwibuka ni iza mbere zizi guteza umutekano muke aho kirisito adafite imbaraga aho kirisito atari ziza zirema insekirite kandi wazihawe wazikoreye ariko igikuru ni uko byose biza bisanga kirisito yaratsikamye ubuzima bwacu hari indirimbo nari mubwiye imana iguhumurisha pasiteri ni umuririmbyi kuruta ibindi iyo yo ni impano nzi ikomeye twarabanye imana iguheze umugisha hari indirimbo z'amuntu irizi ivuga ngo hazina yako ni peleke wapi uko naba narehere turisoze rero tumara dusenge nze gusaba bishop uze kudufasha gusenga imana mwaririmbye neza babaririmbye imana iduheze umwuka wiki nitubone uwo mwuka w'ubwenge n'ubushure bizatuma ingo zacu ziba iz'agaciro bizatuma itorero ryacu ribijya agaciro bizatuma duhinduka b'agaciro muri aba bantu turi kumwe ariko nitubure ubwenge tuzabimbwa muri kino gihugu duhinduke amazina n'amazina uze kudusengera imana gutyo imana iduheze uwo mwuka w'ubwenge iduheze umwuka w'urukundo n'ubumwe amatorero n'imiryango tuba umwe mwukagira imana ntacyo twakoreranye cyo tuma tutobabarirana kandi tutababariye twaba turimo tubeshe nta buzima bwa kristo burimo bukorera mu mitima yacu haleluya imana ishimwe ku giterane cyiza cyane cyane abayumbe cyewe imana basura cyewe nimba ari uko twabanye n'abasaza bageze baririmba cyane izi ndirimbo zo gushimisha neza yego n'izi zindi zo muri okove abayumbe b'iki gihe kundi umurimo guhuza ikorari zaba ziki zizo gushimisha na ukumva koza muzitandukanye Diana turirimbishe rwanije na rya zina riti na kanyana na Elise ariko nitugera mu mwanya w'abayumbe utore ukumva ame mvuze nabi kandi numva nabi azambwire nzasaba imbabazi mane shimwe pasiteri ko tubonye zishutse cyane twarabanye ku ibarabara cyane ku ibarabara Delisa Labisi narengeye kuvuga izina rikuru tuvuge ngo naona pendo kubwa muno latoka kwa mwokozi wangu itele kama maji mengi yatembeayo naona pendo kubwa mno latoka kwa mwokozi wangu nitele kama maji mengi maana yatembeayo bariki
bamwongereze sawasa nibashiremo umukunga tubengaba gatoya tureke gutwara umwanya wa umuhagarika sinamubonye hano mane gweze mukisha nawe ni jaza pendo kiloko ilili sibitishe siku zote Akuma mini sana, mane
se fue sano. Bwana se fue sano. Bwana se fue sano. Bwana se fue sano. Izi hararangi ya gutera sitatu. Sigiye kuvura umuntu. Umuntu wari ufite operation. Wari ufite operation. Izi hararangi ya sitatu. Sigiye gukora operation. Operation, bakora operation, bakora operation. Narimwe twogeza
niwe wenyine twemera hari ndizima kandi zina twogeza niwe wenyine twogeza niwe wenyine twemera niwe twemera niwe mukuru niwe mwiza kubera ko niwabone tukwire kwenda cya gikombe cyari gikomere cyane wemera kugifata uraza ni kumuririmbya aririmbya aravuga ngo icyakuzanye ngo ntiwagitaye mu nzira uko niko wahinze ibindi rimo z'umwuka wera bavuga ni ukuri urakomeye mwami niwe bwenge bw'imana uri ubwenge bw'imana abakubonye abakumenye wabahaye kumbutso mwisi wabashyiriraho ngo bagende bera imbuto nyinshi Yesu uri ubwenge bwacu waduhindukiye ubwenge bw'Imana abakugendeyemo bakwemeye bose bagendera mu mucyo nta by'umwijima bagenderamo baramurikiwe baramurikiwe kugeza muri eternite ntabwo bazasitara namba kubera ko bahindukira umucyo witangaza umurika tuza umwijima ukakesha hakaba umucyo witangaza umwana w'intama w'imana wenyine dushima umwami wacu wewe wadusanishije n'imana rurema utuzana mu rugo uradutarura hakujya ko intama zari zaragiye hatandukanye urazitarura nk'umushumba mukuru uratwiyegereza usoma mu mahema y'imana utuzana kwa data uradutaturura uratuzana uradutarura turagushima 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 dukeneye ngo ubwenge bwawe ma ubwenge bwawe ma uva mu bumenyi bwa kristo ubwenge uva mu kumenya kristo neza tukamwigishwa neza tugakurira muri we tugakomerera muri we tugashora imizi muri we yes lord turasaba ubwenge utumanukemo buze mu mitima yacu bwicare mu bitekerezo bwicare mu mibiri bwicare mu mutima dufite feri yuko twakumenye kandi kuri imana yacu ndasanga ubwenge buze mu ruziruko nibwo bazamenya neza ibyo bashakaho nibwo bazamenya gukoresha neza igihe cyabo nibwo bazakora iby'umumaro nibwo bazakora ibyinjira mu majenerasiyo bitransferisa bigenda bigenda bikora transfere mu majenerasiyo yabo ni uko tukwiyambaza ni uko tugendana nawe ni uko tubana nawe abakwemeye bose ngo bakemera izina ryawe wabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'imana ubwenge buva mu ijuru turabukeneye ma ijambo ryawe rivuga ngo icya mbere ngo buraboneye buraboneye ni ubw'imbaraga ngo kandi bwemera kugirwa inama ndasanga ubwenge buva mu ijuru butangwa na kristo yesu butujemo ma bwicare mu buzima bwacu cyane cyane mu bana batoya b'urubyiruko bazamukane kumenya kristo neza kandi bazakomeza mubwire neza abindi myaka reka dukomere imana amashyi menshi ku ijambo ryayo ry'uyu munsi bantu bamugisha mwinshi cyane amen.